neza ya ni inzu business group limited nkuko mubimenyereye. Aha turi akaba ari ku Gisozi iruhande rwa Dove Hotel cyangwa se munsi ya Dove Hotel gato cyane, ngira ngo murayibona ngiyo Dove Hotel indi ya ADPR ya nkuko mubimenyereye. Rero tuba tubagezaho imitungo itimukanwa igurishwa cyangwa se ikodeshwa. Nimukomeze rero mukande subscribe, mukora na share kuri iyi channel yacu kugira ngo mukomeze kujya mwirebera imitungo myiza tugenda tubagezaho, yaba igurishwa yaba ikodeshwa, ari nako muturangira bagenzi banyu bashaka kugurisha cyangwa se bakeneye amazu. Kuri iyi nshuro rero turi hano ku Gisozi hafi ya Yerika, hafi ya Dove Hotel. Tukaba tuje kubereka iki gipangu cyiza cyane kigurishwa, igipangu cyiza cyane kigurishwa amafaranga make kandi kinjiza amafaranga menshi. Iyi ni inzu nini, ni inzu nini iri muri iki gipangu. Iyi nzu ikaba ifite ibyumba 4, toilette mu nzu, salo na salle à manger. Ikaba ikodeshwa amafaranga 150. Iyi nzu nini, iyi nzu nini, iyi nzu nini iyi ngiyi murayibona, ikodeshwa 150, ibyumba 4, toilette mu nzu, salo, salle à manger. Iyi ngiyi nayo ni iyindi y'icyumba na salo, iyi icyumba na salo, ikagira annex yayo nkuko mubibona, igikoni cyayo na douche na toilette yayo. Noneho ukomeje hepfo hari izindi, iyi ngiyi nayo ni icyumba na salo, iyi ndetse n'iyindi yo ku ruhande nayo ni icyumba na salo. Ubwo zimaze kuba annex 3 zikodeshwa. Urabona ko ntaho bihuriye n'inzu nini. Ushatse hano wanashyiramo akaryango bigatandukana neza. Hirya ahangaha rero, hirya aha kimwe nuko bakoresha aka karyango ko hepfo aha ni ku wundi muhanda. Hirya ahangaha naho hari izindi ebyiri z'icyumba na salo. Icyumba na salo nazo zifite amanex yazo, naho banika imyenda murabibona, naho kwanika imyenda. Izi zindi murazibona nazo ni inzu ebyiri zifatanye, icyumba na salo murazibona. Noneho zikagira na z'igikoni. Iki ni igikoni annex, iyi ni y'uwo haruguru, hanyuma hakaba n'iy'uwo hepfo. Urabona ko buri wese abakora utuntu twe yihereye nta kibazo. Noneho hari toilette, hano hakaba toilette na douche, ibyo babihuriraho, toilette na douche murabibona. Iki gipangu rero tuboneye hamwe muri rusange yuko hari annex 5 z'icyumba na salo. Icyumba na salo zikaba zikodeshwa 40,040, yose hamwe akaba 200,200. Bakongeraho 150 biva ku nzu nini, akaba 150 biva ku nzu nini, akaba 350. Annex ni izi ngizi murazibona ko ari annex nziza cyane. Harubatse n'amamire d'estonement, harakomeye. Indi annex ni iriya murayibona, ukaza ugashyiraho izi, ugashyiraho n'iyi ngiyi mvuye kubereka nayo ifite nayo ebyiri zifatanye z'icyumba na salo. Uvuga ngo iki gipangu cyose kivamo 350. So ushobora kukigura ukajya winjiriza amafaranga meza cyane, ko nta byo gukoraho kuko hano ahantu hakomeye. Ukakigura amafaranga make cyane, 28,000,000. Kandi dushobora no kuganira tukagira ayo dukuzaho tukagabanyisha. Ukakigura 28,000,000 ukajya ukuramo 350. Kimwe nuko uri ushaka kuhatura, ushaka gutura muri iyi nzu nini,
hanyuma wamara gutura muri iyi nzu nini, izindi zikaba ziguha ibihumbi 200 unabamo. Ni ahantu heza rero, uba witegeye view yo mu Gatsata, na Nyabugogo, dore ngaha hariya hose. Ni ahantu heza cyane. Iyi nzu kandi irimo n'amakaro, ushaka kwibera muri iyi nzu yawe nini, hanyuma izindi zikagutunga winjiza ibihumbi 200. Ntimucikwe rero, iyi nzu ntibayibatware. Igiciro ni $28,000,000 nk'uko nabibabwiye, ziri negociable. Ni karibu cyane muri Nzuri Business Group Limited. Mukomeze mukande subscribe, mukora na share kuri channel yacu, mujye mukomeza kwirebera imari nziza cyane tugenda tubagezaho umunsi ku wundi, zigurishwa zikodeshwa. Nako kandi tubararikira gukomeza mukatugana muhamagara 0782 03 cyangwa se 0788484897. Mushaka kudusura kuri website yacu www.nzuri.rw, no ku zindi mbuga YouTube, Facebook page, Twitter, hose twitwa Nzuri Market. Mushaka kandi kudusanga ku Muhima kuri Yamaha, muri feruje zo kuri Yamaha, mu nzu ya etaje hari amatafari ahiye yanditseho Shema House, muri etaje yayo ya nyuma. Ni karibu rero, tubahaye ikaze. Murabona ko iki gipangu rwose n'amabati aracyari mashya, nta kintu na kimwe cyo gukoraho. Wino wiyorera amafaranga ya buri kwezi kuri $28,000,000 ziri negociable. Tubahaye ikaze rero. Ni nako kandi tubashakira abakiriya bakodesha amazu yanyu, dukora ibyo bita property management. Za nzu nini zananiranye, za nzu nini zifite abapangayi batishyura, za nzu nini zidafite abapangayi, tukazamamaza tukazishakira abakiriya bazijyamo, kandi ku giciro gito cyane utasanga ahandi. Ntabwo tuguhenda rwose. Ni karibu cyane, tubahaye ikaze muri Nzuri Business Group Limited. Iwacu umukiriya ni umwami. Murakoze cyane, turabakunda.